Andy Bumuntu. Andy Bumuntu, umwe mu bahanzi b'Abanyarwanda bagiye bakora ibikorwa bigiye bitandukanye, ndetse uyu muhanzi yagiye akora indirimbo nyinshi zagiye zikundwa, harimo On Fire ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Impamvu mvuze indirimbo On Fire ni uko ari imwe mu ndirimbo uyu muhanzi yagiye amenyekaniraho ku buryo buhambaye, ndetse iyi ndirimbo yaje kugaragaza ko uyu muhanzi akundwa n'abakobwa benshi cyane hano mu Rwanda ndetse no hanze, cyane cyane muri Kenya. Indirimbo yitwa On Fire ni imwe mu ndirimbo yagiye bica bigacika hariya muri kiriya gihugu cya Kenya, aho uyu muhanzi iyi ndirimbo ye On Fire yagiye icurangwa cyane cyane mu mabuwate yaho, ndetse iyi ndirimbo igihe batayicurangaga byagaragaraga ko uwo mu DJ nta kintu azi, ndetse atazi indirimbo zigezweho. Kugeza uyu munsi, uyu muhanzi witwa Andy Bumuntu ni umwe mu bahanzi bagiye bagerageza kenshi mu kuririmbira mu makwe agiye atandukanye ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye mu birori, uramutumira akakuririmbira. Ni umwe mu muhanzi baririmba live neza. Uyu muhanzi abakobwa bagiye bamukunda ku buryo buhambaye, ndetse benshi bigagaragara ko uyu Andy Bumuntu afite igikundiro gihambaye, haba ku isura, inseko ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Uyu muhanzi nawe uhamya cyangwa se ngo yemeze ko adafite umutima ukunda, ariko ku bakomeje kugenda babigaragaza, ndetse abenshi binibaza nimba hari umukunzi yaba afite benshi, ariko nta gisubizo bari babona. Kugeza uyu munsi, uyu muhanzi Andy Bumuntu akaba afite abakobwa benshi bamukunda, ndetse kugeza ubu ngubu bose babashyize imbere ye, bamushyize imbere ye aba bakobwa akaba yabura amahitamo, kuko abakobwa bamukunda ni benshi kandi beza. Ese niyo mpamvu uyu Andy Bumuntu akundwa n'abakobwa benshi cyane hano mu Rwanda? Abasore, dufite abasore benshi cyane, ariko Andy Bumuntu mu bahanzi dufite hano mu Rwanda akaba yiganje mu basore bafite abakobwa bamukunda cyane. Mbere yari Meddy, ndetse aje gushaka biza gucogaramo gakeya, ariko kugeza ubu ngubu Andy Bumuntu aza ku rutonde rw'abasore bafite abakobwa bamukunda benshi cyane. Ibyo byose byagiye bigaragara mu bitaramo agenda akora, ndetse n'abakobwa bagenda bamwereka urukundo. Kugeza ubu ngubu, Andy Bumuntu ni umwe mu basore bafite abakobwa bamukunda cyane. Nko ku rutonde rwacu rero twabakoreye uyu munsi, uyu Andy Bumuntu rero akaba afite abakobwa bamukunda benshi cyane, haba hano mu Rwanda ndetse no hanze, cyane cyane muri Kenya. Reka ngushimire cyane, iyi yari inkuru y'uyu munsi. Mukomeze mugire ibihe byiza. Niba mwamaze gukanda subscribe, ndanagushimiye cyane. Niba nawe utari wayikanda, nyamuneka kanda kuri s'abonner, bityo tujye tubasha kubana buri munsi makuru n'ibiganiro tugenda tubategurira hano ku Bivugwa Trends. Mukomeze mugire ibihe byiza, ubane n'Imana.